Okay, mumaze kubimenyera ko iyi channel tubajyana mu gihuru, tukajya mu gisambu, tukajya kureba ibyaremwe. Tuzajya tumara ukwezi kose turi guhiga ibyaremwe, tubibagezaho, tubibereka, mubireba. Twongere dufate ukundi kwezi ko kubasobanurira akamaro kabyo n'uko bikora n'icyo bimaze n'icyo wakwifashisha n'ibyo wakwitabaza igihe uhuye n'ikibazo runaka. Ushobora guhura n'inzoka ikakurya, ushobora kuyikandagira, ushobora kuba uri kugenda ugakora impanuka, ushobora guhura n'umuntu wagize ikibazo cyo kubura umwuka, ushobora guhura n'umuntu warwaye ise ku ruhu, warwaye indwara z'uruhu, ushobora guhura n'umuntu ufite ikibazo cy'ubuhumekero, ushobora guhura n'umuntu waba uzi ufite ikibazo cya diyabete, cya hypertension, cy'umwijima, hépatite B, hépatite C. Ahangaha tuzafata ukundi kwezi ko kubisobanurira. Niyo mpamvu tugusaba gukora subscribe, ugakora subscribe, ukareba iyi videwo, ubundi ukabaza ikibazo cy'uburwayi ushaka, tukareba ibimera bigendanye nabwo, kuko tuba twarabikweretse, duhita tubiguhereza kuri link, tukagusobanurira n'uko uzabikoresha. Harimo indwara z'uruhu zose zishoboka, indwara z'uruhu. Ubwo iyo tuvuze indwara z'uruhu hazamo nk'amahumane, ibiheri, imiburu idakira, ya miburu yakunaniye yanze kuva ku ruhu, bya ibintu by'ibibarabara biza hagati y'amaguru, biza mu maso, biza ku ruhu inyuma. Ibyo byose turugufasha kukwereka ibyatsi gakondo byaremwe n'Imana. Ahangaha iyi channel ivuga ibyaremwe n'Imana, nta kindi kintu iyo tuvura dukoresha, ni ukukugira inama, tukakubwira uko wabikoresha n'uburyo bikora n'uko bikoramo n'uburyo bikoramo. Twebwe tuba twagiye mu gihuru tukabishaka, tukabizana. Iyi videwo ukimara kuyireba uhita ukora subscribe. Numara gukora subscribe, ubundi ubaze ikibazo muri comment ushaka, uburwayi ufite. Umuntu waba uzi ufite ubwo burwayi waba ubariza, ashobora kuba ari umukecuru warwaye imitsi atakibasha kugenda, ashobora kuba ari umuntu ufite ikibazo cy'amarozi baramuroze, ashobora kuba ari umuntu ufite ikibazo cy'imihangayiko, ibintu nk'ibyo by'imikoshi, byo kuba abantu bamugirira nabi, ibintu by'abakobwa bagumiwe baheze iwabo, ibintu byinshi cyane, ibibazo byose. Abantu bafite ibibazo bitandukanye, ntabwo twabirondora ibyo dukora byose, kuko natwe ni ibyo twamaze igihe kirekire turi kubyiga, twifashisha kujya muri nature, twabyigiye muri nature. Niyo mpamvu twebwe tuzajya tugufasha kugusobanurira ati: "Iki kimera wagikoresha gutya, wakwivura gutya." Wabona utakibona ukatubwira, tukagufasha kukugezaho uwo muti. Kora subscribe, like, kandi wandike muri comment ikibazo ufite. Nimero watubonaho turaje tuziguhereza, ariko wanazibona cyangwa se ukanazireba, ukanazumva muri ino videwo, ni 0798280970, 0798282970. Kora subscribe, like and share, kandi wandike muri comment ikibazo ufite. Iyi chaîne yitwa Oshiri. Murakoze, murakoze, bye bye. Turakomeza tubashakira ibimera byose, imiti yose ishoboka. Tuba twagiye mu gihuru kubyishakira, twabishyiraho, tuzagifata, tuzajya dusobanurira umuntu utubajije, atubwire ati: "Ngewe nshaka gukora iki, ndwaye iki, ni iki, nakwifashisha iki?" Andika muri comment.